Wazi ubundi uri mu biki? Biki? Oya, ase mare mwese mu Rwanda ni ibiki? Gute nyine? Kubona ngo gutya, reba ni nk'urugero, reba ukuntu nicariye, ushobora kubona nazi ibintu urimo, noneho ugatangira ukamera nk'umuntu nk'uku nicaye, ugafata akaguru, nkabona uri gushaka gufata ikirenge cyanjye nkuko ntari kuvuga koze uri ntuzi ko atangiye. Ndaza gufata ukuguru kumeze nk'ishyiraho. Reba utangiye kuyafata. Oya nyine, savuze ngo wakigoyi wawe. Sha, uri ibibwa, uri ibicucu. Eme, wowe guhita ushaka gufatiraho, man. Wapi, wahantu nyine wowe urambwiye ngo Kamera wacu wakamejeje atangiye kumenya ubwenge, kujya kurura akiyegereza. Umva, wowe urambwiye ngo Ndakubwiye niba ushaka ibyo bintu, uri kuvuga ngo Ntabwo ari ubishaka. So wowe uvuze ngo nukoraho gutya. Ntabwo ari ibyo ubishaka. Ni wowe ubishaka, ni wowe wimbwiye. Ntabwo ari ibyo ubishaka. Ubishaka, guys, ni wowe uvuze ngo Biri muri nifasha script, mwarabyanditse, ngewe nyine. Warabyanditse, ariko nawe uri gukabya. Oya. Ibintu byo gukabya rero, gukabiriza script ntabwo ari sawa. Bikwembe. Mbese nyine Ndagufata mushyire hano cyangwa gukoraho gusa, ayo kwambara utuntu tugufi wajya wambara ibintu. Ari kugucumuza. Gucuruza nyine. Wareba se hejuru kakakureba hasi. Ubundi kiraba cyicaye aho, uraza guhindura ibyicaro. Mbese ubundi ubwo nujya Iyi kujya ntebe ko mbona iri bumbangamire, uri buhindure ibyicaro uze hano. Nyine ndagira gutya, ndagira gutya, mfate. Ufate he? Gusa uri kumubaza, wowe nturi umukinnyi. Byatwagiye. Iki cyanara. Akantu k'akaguru kabanza ukagira. Kanimba, reka mbanze mubwire. Kanimba. Nyine kinuze. Kanimba. Uteze. Agafate ko. Araza kubikora. Wabanza ariko ukumva, bro, ntabwo ari filime ugiye gukina. Ni iki? Ni ibyanya byo bigiye kuba, urumva? Ntose ubwo wowe ugiye gusura umuntu nk'uko nguko wamubaza ngo nkore iki? Ngira uburaya, niyo mpamvu. Ah. O naze se nzinyina sha. Okay. Start, start. Sawa, twagiye none mube sérieux, sibyo? Mube sérieux, man, reka dutangire noneho. Buriya mubanze mumenye ako kantu. Ngaho umva kandi. Ako ushaka gukora ko basi, sibyo? Gakamere rero kandi. Oya, si ni ngombwa. Aravuze ngo icyo ushaka ukora icyo, Okay. ariko nturengere, nturengera ndahita. Twagiye. Ntukore ahadakorwa, sawa? Ni ubwoko tu, ni ubwoko Imana Ujya kwa muganga, filime romantique yakoraga. Agiye kureba cyane. Ese ni wowe uri gukina, ni Rodrigue? Ufite amagambo menshi, yarize se? Yarize. Nyine ni isoni nyine, of course bigomba. Zituma umuntu arira. Rira mwana, urakabije, genda gaceza. Kuko nasetse, mwana, twagiye. Kaba akabije kurira mwa. Ah, nawe yagiye mu rukundo. Ntacyo, mu rukundo wahunze. Cyajya mu rukundo wanjye cyane. Wahunze. Oya, ni filime ndangana ndetse na kanirati cyane. Terete cyangwa Murebe gute? ukuntu iyi si isigaye igora abakobwa, dusigaye twikundira kandi twebwe. Cyangwa guterete. Ngiye gutereta. Baguterete. Urazi ahantu bitahereye, ni ngiye kumutereta. Nawe yaguhera. Eh. Abyihoreresha. Yamera hese. Yaguhera, yagukoraho. Hehe? Ngahita upfa mu mutwe. Hehe? Ariho hose. Hehe se wamara he nkapfa mu mutwe? Ariho hose, yagukora ku ivi. Twebwe nkahita mpfa mu mutwe? Mm. Uwo mutwe wawe warapfuye na kera. Ah. Ngo mukunde, ndahita menya ibyo ndavuga, ndavuga iki? Mani, jya mu rukundo, mwana. Wari wese. Sinabwo ko ni boga ari kwicaye imbere, ariko aya matuza yose. Ninde ugiye gutereta undi? Nanagiye kuntereta. Oya Mana. Yego. Bana, ishyaka ni wowe, ukuntu ugiye yisenga umugore we wakomeza kumubona. Eh. Nukuri. N'amasoni twagaragaje hariya. Nyine yayakize, ariko biragaragara ko tumaze iminsi tumenyeranye, akambwira akankunda. Sa mugani. Noneho njyewe nkahita afatira, nkahita amubwira ati noneho njye ntabwo nyine bikabera rero ntabwo hano si umukobwa, ariko mani mwakomeje muvuga nyine turi kwigisha abakobwa gufata iya mbere se, mbwira. Akantu ndaza kugakorana na, sibyo? Mbwira, njyewe nari njyewe mba ndi muri. movie bya movie, reba bikina birangira. Nadine uwo ndi we ndamuzi. Aho ibyo rundi. Njye nawe ibibera inyuma ya kamera mu bantu barabizi. Nde? Njye nawe. Njyewe nawe. Njye nawe. Ni ibiki se bibera inyuma ya kamera? Mumbwire none. Mumbwire ni iki Tubwire. bibera inyuma ya kamera? Yabivuge. Njyewe nawe ibintu bibera inyuma ya kamera. Nanambwiye. Shareka nkubwire nyuma ya kamera njye. Ariko nawe washyizeho nuza ngo umva guys, byanze iki gipisi ntimucyumve. Mbwira ibintu Ninde mugiye iyo tumaze gushootinga tutashye, ubundi akaniva musigara muri gukora ibintu. Ntabwo ijya ari prank guys, ntabwo ari prank. Aha ngaho nakure kamera ubundi. We, ntabwo ari prank, uretse prank nagire vuba bikure kuki nyine reba ukuntu uhise uzamuka nkehe. Nimba reka nkuvugishe ukuri, ari uri kumuhimbira. Wapi. Ariko umva se, umva Kanimba ni Njyewe nabirebye ndavuga ni twashyizeho amategeko ngo yo kutabeshyana rero kugira Rodrigue cya Eloi azabivumbure nyuma, wenda we wananyirukana muri groupe. Eloi, Eloi, ni nawe wumva agashya kangana none nari gukora. Uri kumva? Burya turangije gushootinga muratwireta sha. Aho kugira ngo njyewe bazanyirukane muri groupe kandi njyewe nyibishaka, ndavuga reka nzabivuge. Ibuka cya gihe se, ibuka ya video twashyizeho ya yindi mwari mwagiye ari kuvugana n'abandi bagabo. Cyagiye igihe numvaga muri kuduhamagara. Twari twavugaye mwagiye nanabivuge. Ivuga njye nari ivuga wisanzuye byose pe. Nana, reka nkubwire, usigaye ufite imico mibi kandi muri The Nature Empire ibintu by'uburaya tugomba kubirwanya. Shoot irangira wowe na Kanimba mukibeta, mwibeta ibiki? Twibetera nyiratakana. Kanimba avuga. Reka ne kubivuga. Wavuze. Nanabivuge. Ndavuga iki se? Njye nazi ntegereje ko abimbwira nkamenya iki. Kanimba bivuge. Ndetse hari icyo utumvishe nyine, hari ibyo dukora nyuma ya kamera. Ibiki? Bivuge. Kandi Kanimba akunda kuvuga ibintu yisekera mukagira ngo ni imikino. Bivuge bambe, nta bibi, isanzure. Ngaho mureke dushootinge nayo. Oya yewe, vuga. Reka dukomeze shoot tuyihagaritse kuko nuko anyuzemo. Muvuge, ndabamenyereye iyi mihanda ye, muba mushaka Nta prank ihari. kunyereza, njye nakunyerera k'uyu muhanda pe. Gusa ngerana nta hari ikintu turi gupanga. Oh, yamaze iminsi. Njye ndabivuze aho kugira ngo muzabikeke nyuma ibe ikibazo. Ibintu Turi gupanga by'uburaya. ikijyanye n'iki? Eh? N'iki, n'iki, n'iki? Oya, ahubwo Rodrigue ibyo ari kuvuga byo by'uburayi, turi gupanga ibindi bitari uburayi. Nyine urega umuntu avuga ibyo yumva. Avuga ibiri bimurimo. Bimurimo nibyo. Ndindaye nana ndindaye. Avuga ibimurimo. We Rodrigue, have udakora ikosa. Kuki uri kuvuga ko dukora uburaya? Ana. Ubwo nyine nawe mbwira. Naguhagaritse amezi 2. Urashaka kubahagarika umwaka wose. Ni gutyo uvuze kandi kantu ashobora kugahagarika kazi ngo ni umukino. Mpagarika umwaka wose, mu mategeko agenga team ibyo nta na kimwe kirimo. Ahubwo se No kubwira perezida ngo ni indaya ntasi. Maze twe gutwita indaya. Njyewe hari ijambo buraya yavuze. Ntabwo uri kuvuga ngo ubwo buraya ngo ni Uzi ko ari uburaya ariko simvuze ko ari indaya. None uburaya ni ubuki twirirwamo? Ni ubuhe? Twasanga tubukorana. Mureke dushootinge. Nawe. Muri tayari man we. Urambabarire. We. Shwi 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 shwi. Hano tugiye gukina. Twagiye ukabura kandi uza gusa kwa printinga. Umva. Ah, hey! Kuki? Ho. Ibaze ko chéri wawe ashonje. Chéri wo muri filime ntabwo umuchéri bamubara. Chéri hanze ya filime. Ey, kandi ariko sha muri kunyisha mwimye, twagiye man, twagiye, twatangiye. Umva mugabanye imikino, sibyo?